Hey yo, hey yo, hey yo, Fatje baby, hey Fatje, with my brother Young P, huh? For another mother, come on. Ashimira kwa nyagasani mwami w'isi juru mana y'abasekuruza bacu iratwa kandi ukuzwa iteka wowe utugengera ibi ukatumenyera umugati nk'uko bwije nuko bukeye uturinda imiyaga yepfo na ruguru iminsi ikicuma ngo tudashima icyizere cy'ubuzima kiracyariho kuko turacyakanyakanya nta mukuru w'ikuzimu kuko ntawihitiramo kuza ku isi sinumva impamvu benshi dushengurwa no kuzasubira iyo twavuye heye urupfu rudutwara inshuti n'abavandimwe habasigaye hamarira agashoka wasiwe icyo mpfa nawe nuko nta soni ugira ntutinya na yamaniga afite swaga b'abakobwa b'igikundiro habura bajyanye impinja z'ikivuka ntusubize inyuma b'abasaza n'abakecuru twasigiwe nk'umurage nawe urabatwaye none do urungano rushize duhamba nta ribi twaramenyereye kuko impyisi n'iminsi iryo n'isomo rirerire cyane dore nanjye nisanze munsi ndi umururu basogokuru bayisaziyeho nasanze bavuga ko iminsi yakonyigwe igapfura umugara w'intare kandi igatereka inzovu mu rwabya bintera kwibaza ese mwene muntu we yamugenzere zite ni nk'akaga hezo kwapfuye ntibarire yazuka ntibaseke amaboko akorera inda wapfa akayipfumbata so nanjye nkora rap sometimes nifatisha nziyatsa zihiringa mpaka nzagerayo nzakora nkoboke sinzacika intege data wa twese ndagusabye umbere inshuti ugende imbere muri ibi bihe ndimo come on yeah abarimu agahinda nta mpamvu mbona yo kwiheba ibisi biratugora ubwo natwe tukiheba amaherezo bikadusanga ariko tukabisiga ku isi tukajya turwanira n'iby'agahe gato tugasubira iyo twavuye nta wakugize hanga harya akiri munsi y'ijuru bangahese tuzi bagiye baturusha ubutunzi ubwiza n'ibindi gira neza wikomereze ineza uzayisanga imbere abasomye Bible munsi story ya Lazaro umwe mu bakene bahoze ku isi Abraham ndetse n'umukungu gito bye bintera kwibuka adventure y'amatwari mu rupfu amwe yirengagije kumva inzogera nyirayo agatungurwa no kubona bamuhagaze hejuru bamubaza iby'isi n'ijuru ashya ubwoba ahinda umushyitsi yikabakabye habura nirwo yari yambaye ashesha urumeza yubuye amaso ataho birenge si wowe ubwirwa nabyo biramwita kanati genze nte n'ibiguruka kwa kanjye kashiriye ku isi ngo nirubura icyo ruvuga yariye umwenda w'inkuba rubura gica hagati y'imana n'uwo yaremye ahazanzamukiye asanga yari mu nzozi ariruhutsa ati ko kuwarose arahuma uwahebye agahunahuna ubu nakekaga ko byanjye ibyanjye birangiye oke hano ku isi turi turacumbitse ntidutuye turatijwe niyo mpamvu tudatuje benshi muri mwe himiya icyubahiro n'ibindi byarabagotesheje none do murahangana n'abahanuzi mwibwira ko ari abahanzi come on baby ntuzitere agahinda nta mpamvu Tukajya ntuzitera agahinda nta mpamvu mbona yo kwiheba
mpamvu yo kwigira hanga harya ukiri ku isi right isi nitangira tiza reka sometimes wanasubiri wavuye bro au revoir abarimu